Je t'enseignais des français à français comme le français de français à français. Nshobora kwigisha igifaransa cy'abafaransa abafaransa nk'abafaransa bo mu Bufaransa. Iri jambo warivuze twese turamuzi. Bavuga ko hari abantu bavukira mu midugudu ariko bakavukira no mu mateka. Hari n'abandika ibitabo ariko hakaba n'abandika ibihe. Hari n'abayobora ibihugu hakaba n'abayobora ibitekerezo by'isi. Léopold Sédar Senghor yari umwe muri abo. Yatumye Afrika ivuga, ijwi rirumvwa, abazungu baricara bariga. Yatumye ururimi rw'igifaransa rwubahisha umunyafrika, maze umuco nyafrika uhabwa intebe ku ruhando rw'isi. Yari umusizi ku buryo amagambo yasesengurwa n'abahanga. Yari umunyapolitike ku buryo imbwirwaruhame ze discours zigishwa hirya no hino muri za kaminuza. Ni umunyabwenge wasize umurage ukiriho na n'ubu. Ariko ninde wari uzi Senghor? Ni uruhe rugendo rwatumye izina rye ridasibangana mu mateka y'isi? Ni ibiki yakoze bidasanzwe bituma ava i Dakar akajya mu Bufaransa akagera nta rwikekwe nk'umuko ugiye kwa sebukwe? Ese ni gute umuhungu wavukiye mu mudugudu muto wa Joal muri Senegal yaje kuba umwe mu banyafurika babubashywe cyane ku isi no mu Bufaransa? Ese niki cyatumye Léopold Sédar Senghor aba umunyafurika wa mbere watowe muri Académie Française, ikigo gikomeye cyane cyita ku rurimi rw'igifaransa? Ese utekereza uruhe rugendo rwatumye umusizi, umwarimu, umusirikare ahinduka perezida wa mbere wa Senegal, akaba n'umwe mu banyabwenge basize umurage ukomeye muri Afrika? Izo ni ingingo reka tubihishurirwe. Iki kiganiro cyitwa Inzira ya Muntu, mucyumva kandi kigatamba kuri Source TV, gihe kibateguriye kandi nkaba ngiye kukibagezaho. Nitwa Aisha Ardos, bahaye ikaze. Léopold Sédar Senghor wavutse ku ya 9 Ukwakira 1906 akitaba Imana ku ya 20 Ukuboza 2001. Yari umunyapolitiki wo muri Senegal, umuhanga mu muco, akaba n'umusizi wabaye perezida wa mbere wa Senegal kuva 1960 kugeza 1980. Yavukiye Joal muri Senegal, yize amashuri muri icyo gihugu ndetse no mu Bufaransa, aho yahuye n'abandi banditsi bakomeye bagashinga igitekerezo cya Negritude. Niwe wahanze indirimbo yubahiriza igihugu cya Senegal yitwa Rio Rouge, intare y'ubutukura. Yavukiye mu muryango w'abakristo gatolika, akaba yarize n'amashuri y'abamisiyoneri mbere yo kujya kwiga mu Bufaransa 1928. Yabaye umunyafurika wa mbere ubaye professeur agrégé mu Bufaransa, yanditse ibitabo by'imivugo bikomeye ndetse ahabwa n'ibihembo mpuzamahanga. Yaje kuba ministre mu Bufaransa kandi mbere y'uko Senegal ibona ubwigenge. Mu 1960 yabaye perezida wa mbere wa Repubulika ya Senegal, ayobora kugeza mu 1980 ubwo yeguraga ku bushake. Imitekerereze ya Senghor yari ishingiye cyane ku muco no ku mibanire y'abantu. Ibi kandi byagaragaraga mu bikorwa bye bya buri munsi. Negritude yatangije uyu mutwe afatanyije na Aimé Césaire na Léo Gontran Damas. Intego yari yo gushyira ahagaragara no guhimbaza umuco n'agaciro by'abirabura, kurwanya ivanguraruhu ndetse no guca mu mitwe y'abantu ko abirabura bafite imico n'amateka byo kwishimira. Yizeraga uburyo bw'imiyoborere ivanze n'umuco nyafurika aho kwigana Ubudage cyangwa ubw'Abasoviyete. Yabonaga ko gusaranganya n'ubwuzuzanye bisanzwe mu muco nyakuri w'Abanyafurika. Yizeraga ko iterambere ry'igihugu cyangwa umugabane kuri we rishingira ahanini ku guhuza imico myiza ituruka mu bihugu by'i Burayi na Afurika, hatabayeho kwikubira cyangwa gusuzugura umuco w'undi. Mu 1948 yashinze ishyaka Senegalese Democratic Bloc. Senghor yakuriye mu muryango w'abagatulika. Mu 1914 yatangiye amashuri abanza ku ishuri ry'abamisiyoneri Ingozobori. Yari umunyeshuri w'umuhanga cyane. Mu mwaka w'1922 yinjiye mu iseminari kugira ngo azabe umupadiri, ariko nyuma aza kubona ko umuhamagaro we ari uburezi n'ubuvanganzo, aba mu iseminari atyo. Yakomereje amashuri yisumbuye i Dakar, hanyuma mu mwaka w'1928 ahabwa buruse ajya gukomeza amasomo ye mu Bufaransa. Yize muri Lycée Louise Leclerc, nyuma yinjira muri University of Paris, yinjira muri kaminuza y'Ubufaransa i Paris. Mwaka w'1935 yabaye umunyafurika wa mbere wabonye agrégation de grammaire, yabonye igihembo cy'umunyafurika witwaye neza, impamyabumenyi ikomeye yemereraga umuntu kwigisha mu Bufaransa mu mashuri makuru ndetse na za kaminuza. Senghor
Amaze kurangiza kaminuza yabanje kuba umwarimu w'igifaransa mu mashuri yisumbuye i Toulouse hafi mu mujyi wa Paris. Nyuma aba umwarimu wigisha indimi n'umuco bya Afurika. Mu 1939 intambara ya kabiri y'isi itangiye, yinjiye mu gisirikare cy'Ubufaransa. Yakoraga mu mutwe w'ingabo z'abakoloneli kandi yari afite ipeti rya private second class, umusirikare usanzwe. Maze mwaka w'1940 yafashwe mpiri n'Abadage, amara imyaka 2 mu nyage mbere yo kurekurwa. Nyuma yaje no gufasha ibikorwa byo kurwanya ubutegetsi bw'abanazi mu Bufaransa. Senghor igihe yakiri mu mashuri i Paris, yawe n'abanditsi b'Abanyafurika n'Abanyakarayibe nka Aimé Césaire bafatanyije gutangiza igitekerezo cya Nickeretude. Cyasabaga ko Abanyafurika bishimira umuco, ururimi n'agaciro kabo, aho kwiyumva nk'abari hasi y'Abanyaburayi. Nubwo yakundaga ururimi rw'Igifaransa, ntiyemeraga ko umuco nyafurika ucika. Yavugaga ko Afurika n'Uburayi bishobora gufatanya, buri ruhande rwubaha urwundi. Yashyigikiraga gukomeza umubano n'Ubufaransa, ariko Afurika igakomeza kugira icyubahiro n'ijambo ryayo. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, umunyapolitiki Lamine Gueye yamushishikarije kwinjira muri politike. Mu mwaka w'1945 atorerwa kuba intumwa ya Senegal mu nteko nshinga amategeko y'Ubufaransa. Nyuma ashinga ishyaka rye, ari naryo ryaje kuvamo ishyaka rya gisosiyaliste rya Senegal. Mu 1960 Senegal imaze kubona ubwigenge, Senghor yatorewe kuba perezida wa mbere wa Senegal. Yashyigikiwe cyane n'ishyaka rye, kandi icyo gihe nta matora menshi ahatanira n'amashyaka menshi nk'uko bimeze ubu. Minisitiri w'intebe wa mbere wa Senegal yabaye Mamadou Dia, ariko nyuma bagirana amakimbirane, Dia arafungwa, Senghor akomeza kuyobora igihugu. Mu gihe cye yayoboye yibanze guteza imbere uburezi, ubuhinzi, umuco n'ubuvanganzo. Yanditse amagambo agize indirimbo yubahiriza igihugu cya Senegal, Le Lion de Rouge. Ku itariki 22 Werurwe mwaka w'1937 haba higerageza ryo kumwivugana. Moustapha Ro, umuntu ashaka kumurasa, yamutunze imbunda, ariko imbunda ntiyarekura isasu, maze Senghor arokoka ryo. Mu buzima bwe bwite, Senghor yashakanye n'abagore babiri. Mwaka w'1946 yashakanye n'umugore wa mbere amwita Janet Eboué. Babyarana abahungu babiri, Francis na Gueye. Nyuma baratandukana, maze mwaka w'1957 yashakanye n'umugore mwiza w'Umufaransa-kazi Colette Habe, Umufaransa wabaye madamu wa mbere wa Senegal igihugu kimaze kubona ubwigenge. Muri rusange yagize abana batatu nibo bazwi yabyaranye n'abo bagore babiri, Janet Eboué ndetse na Colette Habe. Kubera ko uyu mugabo yari umuhanga, imbwirwaruhame ze zigishwaga hirya no hino mu gihugu cy'Ubufaransa. Yanditse ibitabo bitandukanye, twavugamo Chante d'Ombre, Song of Shadow. Iki gitabo kikaba cyarasohotse mu mwaka w'1945. Host Noir, Dark Offering. Iki gitabo kikaba cyarasohotse mu mwaka w'1948. Ethiopic. Igitabo cyasohotse mu mwaka w'1956. Nocturne. Igitabo cyasohotse mu mwaka w'1961. Elegis Majelis. Igitabo cyasohotse mu mwaka w'1979. Ibisigo bye byagarukaga ku muco nyafurika, urukundo, amahoro ndetse n'ubwigenge. Mu mwaka w'1983 yatorewe kuba umunyafurika wa mbere winjiye muri Académie Française, ikigo gikomeye cyane cyitaga ku rurimi rw'Igifaransa. Yahawe kandi impamyabumenyi z'icyubahiro za kaminuza nyinshi ndetse n'ibihembo byinshi kubera uruhare rwe mu buvanganzo no mu miyoborere. Léopold Sédar Senghor akaba yaritabye Imana ku itariki 20 Ukuboza mu mwaka w'2001 afite imyaka 95. Léopold Sédar Senghor, isomo ry'ubuzima dushobora kuba twamwigiraho. Léopold Sédar Senghor yavuze ko uburezi, umuco n'ubwanditsi bishobora guhindura igihugu. Yerekanye ko umuntu ashobora kuba umwanditsi ukomeye, umwarimu n'umuyobozi w'igihugu icyarimwe. Senghor yagize ati, umunyafurika agaragaza amarangamutima cyane, naho abagira ikibazwaho cyane cyane gutekereza no gusesengura. Umuco wose ugira imbaraga zawo kandi ugomba kubahwa. Umuco niwo shingiro n'iherezo ry'iterambere ryose. Igihugu kidaha agaciro umuco wacyo ntigishobora gutera imbere neza. Dushaka kuba kopi y'Uburayi, tugomba kwigirira icyizere no kubaka iterambere rishingiye ku ndangagaciro zacu. Ikiganiro hagati y'imico niryo shingiro ry'amahoro. Umuntu niwe muti w'undi muntu. Gufashanya, urukundo n'ubumwe nibyo bikemura ibibazo byinshi.
ukunda kwiga no gushaka ubumenyi, kwishimira no kurinda umuco wacu, gukoresha impano zacu, kuyobora abantu mu mahoro no mu bwubahane, kutadohoka, kwihangana ndetse no mu bihe bikomeye. Munyemere dusubikira aha, naha dusubike icyegeranyo mu kivuga kigata kuri Source TV. Ngiye wakibateguriye kandi nkabana kibagijeho, nitwa Aisha Aridos. Mwebwe mwakoze subscribe, turabashimiye cyane. Wowe mushyashya nawe turakwakiriye, mukore like, share na comment. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao ciao.